Muntu ureba iyi video, mbanje kugusuhuza. Ese wiriwe ute cyangwa se waramutse ute? Ubu tugiye gucumburira hamwe ijambo ry'Imana. Tuvuga tuti Imana ikura Adamu muri Edeni. Ese Imana yakuye ite Adamu muri Edeni? Niba uri mushya, ndagushishikariza gukanda subscribe kugira dukomezanye inzira y'ijambo ry'Imana. Amen. Imana ikura Adamu muri Edeni. Uwiteka Imana iravuga iti: "Dore uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe ku byo kumenya icyiza n'ikibi. Noneho atarambura ukuboko agasoroma no ku giti cy'ubugingo, akarya akamara iteka ryose." Amen. Nicyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri ya ngobyi yo muri Edeni. Kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo. Amen. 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 Nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba, ishyiramo abakerubi n'inkota yaka umuriro. Amen. Iyo nkota yazengurukaga impande zose kugira ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo. Niba uri mushya kwicano kandi ukaba ukunda ijambo ry'Imana, ndagusaba gukanda subscribe, like, share na comment. Niba wanga ijambo ry'Imana, nta kibazo, ugenda utabikoze.